Illuminati igira inzira umuntu uvuga ko nagiye muri Illuminati byashoboka twarahuriye nawe ashobora kwisobanura nari nambaye gute tukahahurira mu buye buryo umunago ashobora kuvuga kujudging umuntu nago mwigeze guhahurira ariko kamuvuga gusa hanyuma ngo munyine burakibaza Prophet Joshua ni titre ukoresha wakuye he nicyo abantu Prophet Joshua is not the title ce n'est pas un titre Prophet Joshua c'est un appel numuhamagaro yego Prophet iyo ari mu Rwanda bari kuruhuka oh ni babibaze ko ndabyuka mu gitondo nge kwiduka no Prophet mu Rwanda abari kuruhuka kase uko muraziranye tubona akwataka nago muzaguma hariya ndi gusubiza ku kibazo cya kasuku umuntu ushaka guhangana nanje mu magambo turwane mu magambo tunarwane no mu bikorwa hano nta rusengero teganya gushingayo cyangwa hano gushinga hehe Kongo oya afite urusengero kisangani kisangana yego rwitwa Joshua Ministry ikintu kiri important ari kuvuga neza ariko no kugerageza byibuze ibyo rugukora bishike neza actually ndubona kigerageza paraporo y'abandi urumva ko kabisa wafashe umwanya munini wo kukiga ni gake gake nyine kugerageza tu ubwo nakubaza nti umaze igihe kingana iki uba mu Rwanda uvuga ikinyarwanda cyangwa ikiga maze igihe kingana iki mba mu Rwanda yego bonge nagendaga mba mu Rwanda mu ma shifts nimba wambaza ni kiye giye cyambere nashitse mu Rwanda ubwo bwa mbere hari 2024 yego uraza waruje muri famiye we bagira imiryango yego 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 wasubiyeyo cyangwa nasubiyeyo muri ko yego ngongera kuza 2012 ngongera kugenda ngasubira 2014 ngongera kugenda ngasubira 2018 umuntu ahita yibaza ati ni famiye yihe wabaguje kureba mu Rwanda na bavukanye ni inshuti no nge famiye yanjye yabaga mu Rwanda kera oh papa mama babaga mu Rwanda yego babaga ubwo niwe wazaga gusura yego ubwo bivuge ko ushobora kuba ufite inkomoko mu Rwanda rero oya oya ndu mukongomani just ababyeyi baje mu Rwanda kera nanjye ngatangira gusura u Rwanda muri vacances hanyuma kuri mu Rwanda ikirere cya Kigali kigufashe gute atmosphere ni nziza naribi umuntu akibaza ngo amazina nyakuri uvanyeho Heradise Fujeje Heradi Fransa si je vais ni izina Heradi voilà Heradi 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 niyo mazina ya yego Prophet Joshua Goliave Joshua ni Heradise Fujeje urugo bakunda kumamagara Joshua Josué muri hébreu bishatse kuvuga Joshua voilà Joshua qui veut dire les sauveurs chatse ku Joshua na Josué ni bimwe Josué ni muri français Joshua ni muri grec ubwo ufata Joshua iyo ageze mu Rwanda rero cyangwa nakubyiye mu rugo basanzwe bamamagara Joshua hanyuma ubwo nanagize amatsiko mvuga ni se Joshua Prophet Joshua hana TB Joshua waba hari amakuru muzi hose na makuru ya TB Joshua mfite is a prophet is a man of God kandi nago mfite uburenganzira bwo kumuvuga ku kintu cyari cyo cyose kubera nago nagiye muri Nigeria kumureba face to face cyangwa tugira icyo tuganira so sinshobora kuvuga ku makuru ya TB Joshua kubera imbere yo kuvuga umuntu uriya muntu bishatse kuvuga waramwegereye ukamumenya wena abugeze mumenye nabo nigeze kumumenya nigeze kumwumva ntago wamukundaga mu kazi like mwivuga butumwa ryawe ngo uvuge uti wenda ni idole cyangwa se ha buryo
yakwatashaga mu nono muvuga butumuguzi namwumvaga ngukuno numva abandi ubwo prophet Joshua wowe ukora uwuhe murimo ukora murimo wivuga butumwa urigisha se ndigisha bibaye ngombwa niko kazi ka buri munsi nko kuvuga ati hari nko mu Rwanda kwigisha ni imana sando que Dieu te donne kugira ngo ushikirize abantu bari kukumva kwigisha is a talent right kwigisha nagari akazi kwigisha sando hanyungu munyine bora kibaza prophet Joshua ni titre ukoresha wakuye he nicyo abantu prophet Joshua is not the title ce n'est pas un titre prophet Joshua c'est un appel numuhamagaro yego vous voyez Ephésiens j'ai fait les uns comme prophètes, j'ai fait les uns comme apôtres, j'ai fait les uns comme pasteurs, j'ai fait les uns comme évangélistes, j'ai fait les uns comme docteurs. Les cinq ministères, Muri Bibiliya, ministère prophétique ni au ministère yanjye. Ça veut dire ubuhanuzi. Ce n'est pas un titre nous muhamagara Imana yamaye. Voilà. Wamenye ko ufite ryari. Kuva navutse ni nga Jérémie. Jérémie chapitre 1 son 3e verset biravuga ngo nagukoza umuhanuzi kiri mu nda ya mama wawe. Voilà, j'étais prophète avant que je ne vienne sur la terre. Yego, ese menya se ko ufite ushako waravukanye ariko kumenya ugatangira kubushyira mu bikorwa. Hari ryari? Natangiye ko nge natangiye kwanza kuririmbira Imana nkiri mutoya. Natangiye kubyiriza muri Sunday school. Ushatse kuvuga kubyiriza abana banyenzi banje so natanye umuhamagaro kera cyane watanye ma ubwo se usengera muri he rusengero kugira ngo noneho uye rusengero muri debi nakubye ko singunda kuba mu Rwanda so na rusengero mfite hano mu Rwanda ubwo umurimo wawe ubukorera hugeze ahantu hose ugeze aho ngeze hari amakuru yuko nguri inshuti na numuhanzi wo muri Kongo witwa Farid bo ari amakuru nabo ndi hari ya kuyamamaza cyangwa kuvuga ikintu cyacu cyose ndakeka yuko kira kibazo tushobora kugisuta twaba turi kuvanga ibintu kuba umushuti n'umuhanzi bita Falipupa no kutaba umushuti n'umuhanzi bita Falipupa sinzi ko ari ikintu byafasha abanyarwanda abanyarwanda nago bashatse kumenya abo nziranye nabo abanyarwanda bari gushaka support yanje nye afite tuyisangire ubwo imamu nari nyikubajije mu Rwanda dufite abahanzi nakubonye mu kwe bwa The Ben dufite abandi bahanzi kandi Falipupa n'umuhanzi munini nagira ngo numve niba byazakorohera umunsi wawe uvuze ngo wenda hari wongeye gufasha ukawamurekomanda uri mufitanye umubano wihariye wa hafi ku buryo bwakoreza kumuhuza n'undi muhanzi kumuhuza n'undi muhanzi yego ndariko avuga ko ati wenda The Ben afite project ashaka gukora na Fali nabikira icyo ugomba kumenya iwabo w'umuntu ni iwabo w'umuntu so iyo umuntu ari gukora akazi neza n'abenshi tushobora kuhabuza n'abantu benshi so Congo is my country n'u Rwanda is my country u Rwanda na Congo byose ni bihugu byanjye oya nta kibazo n'abavandimwe ariko umuntu nkahita nibaza ndi hari umuntu ambwira ngo nubona Prophet Zamumbariza ngo akora iki kabasa neza ni iki cyinjiza amafaranga cyane kandi Prophet iyo ari mu Rwanda bari kuruhuka niba bibaze ko ndabyuka mu gitondo ngiye kwiduka no Prophet mu Rwanda aba ari kuruhuka aba yaje muri vacation iyo atari mu Rwanda muri Congo se bimurimo bivuga butumwa cyangwa se kwigisha no guhanura akora iki kindi Prophet Joshua afite apartment muri Congo so nimba ushatse kuvuga icyo mfite cyangwa icyo ngora apartment nyo niyo nyine mfite igoma kuri Save Children yatuma mbaho mu Rwanda ngaruhuka so mu kino giye Prophet Joshua na kaza afite arikorera ngo in case oya ategereza verse kugira parte banagari ibintu bitangaje kubera n'ikintu natangiye kubaka kera kuva muri 2019 ngayisohoza muri 2021 ugeze igoma mugi wagoma kugera muri Seven Children abantu benshi barahaza so ndakeka yuko nagari ikintu ubwo natanibaza nti imbere yuko apartment yuzuze kajimo hagaburira atagiye ku kazi yacuruzaga imyenda n'ubundi bari kubona design yanje ndi umuntu wacuruza imyenda igihe kinini cyane niyo mpamvu imyenda n'umuco wanje kubera nacuruje imyenda igihe kinini cyane cy'ubuzima wawe bwanjye nacuruje isamaki mu bice bita Lualaba nacuruje isamaki mu bice bita Lubumbashi voilà nakoze amakomersi y'ubwoko butandukanye nagari hano naje kwigira gukora commerce voilà
ubwo byakorohera umuntu no kutureba kumva ko wacuruje imyenda ubacuruza amafi ukabasha kubaka apartment cyangwa hari ibindi bintu wakoraga bindi biguha amafaranga menshi biriya ni gushaka gusesengura ibintu bidahari ibyo ndi kukubyira nibyo bihari so kubaka ubonye $1,000 $500 ugashira brique ijuru yindi umunsi umwe izarangira ubwo hari abantu nakare bagikubajeho batagwa nabo yagiye muri Illuminati Illuminati nanjye wanyereka nanjye nagendayo none se Illuminati igira inzira umuntu uvuga ko nagiye muri Illuminati byashoboka twarahuriye nawe ashobora kwisobanura nari nambaye gute tukahahurira mu buye buryo umunago ashobora kuvuga kujajinga umuntu nago mwigeze guhahurira ariko ukamuvuga gusa ntabwo iyo abantu bumvishe babivuga uriyaktinga gute nango reactinga ndasinzira ngaryama ngabyuka ngatuza nago ndi hariya kugira ngo reacting ku kintu cyose abantu bari kumvugaho bwa mbere ngira ngo nibwo ari ukijya muri showbiz nyarwanda utangiye kuyimenya hari muri Jones uhereza amafaranga merci bamwe bati amuhaye amadolari 300 abandi bati yari 180 amafaranga ahaye merci wibuka nako natanze gusa amadolari natanze no manyarwanda so abantu bari bahari mwagenda mukababaza kubera no bari bafite amaso yo kureba nangaye natanze kubera ibyo natangaga nabo nabishaga natangaga kumugaragara right ubwo watangaga kumugaragara urongera uhereza the ben miliyoni ebyiri mubishyira hasi rwose abantu batoranwa abantu bakavuga bati profete ni gutanga n'umutima mwiza ariko iyo bikoze ku karubanda agatanga miliyoni ebyiri umuntu ari gutanga 10,000 nta itacika intege akavuga ati yewe hari no gutanga haratanga bifite gusa ntabwo ari njye watangiye gutanga mu bubiko bwa The Ben abantu batanze hafi amasaha 3 ndi wa nyuma watanze mu bubiko bwa The Ben nimba na makuru wari ufite ndabyibuka ko waranavuze ngo babanze bashyiremo indirimbo ndi wa nyuma watanze mu buko bwa The Ben so umuntu wakagomba gucika intege ntabwo umunzi kubera nyine natanze ubuko bwiye kurangira muri make wararetse abandi abantu bashobora ntabwo nararetse ntabwo bari bamaye microphone imbere bari bayimaye inyuma bitewe na gahunda ukuntu zari zipanzwe wumva utabu udekoraje nyine undi muntu wakabaye gukurikira wari ufite 5 yabonye itanga akayitanga ryari ubuko bufunze akamutangira nyuma ya convention center bivuge ko iyo baguha amahirwe yo kuyitanga mbere utari kuyitanga ari kugira amakantu kako oya byaterwa kubera nago navuga ikintu cyari kidahari hano turi kuganira reality byaba byiza tukaganira efe nituganire past nituganire ku bya nituganire ku kintu kitabaye tuganire kuri iyo nyuma yabaye yego abantu bakavuga batari kari amafaranga kabari menshi atanze amadera ku madolari 500 muri Jenzi atanze miliyoni ebyiri zirenga kwa The Ben aya mafaranga buriya naya nyayo abantu ntababyumva nago nakwisobanura ku byo baba ari kunjaginga kubera amafaranga mba natanze natanze ku mugaragaro amafaranga mba natanze ntamanyarwanda amafaranga mba natanze ni ku munyarwanda amafaranga mba natanze ni mu Rwanda abahanzi batangiye kuririmba kera ndabona ati ni kubera ko umuntu natangiye kumukurikira kera kubera iki nashobora kumusabotinga so duye na The Ben ngareba afite n'umutima mwiza akanashaka gukura ubukwe so ukuntu nakundaga indirimbo ye ngashaka rero kumusapotinga mu bukwe ngira icyo ni nayo mpamvu natanze ari amafaranga imeze nga support is a support ubwo showbiz iyo mu Rwanda ugerageza kuyikurikiramo kuyikurikira mu buye buryo kumenya amakuru arimo kuvugwa kumenya abahanzi bari no turi ibihugu dusangiye umupaka yego ibintu bica muri Congo n'ibintu bica mu Rwanda twese turabyumva yego ubwo mu Rwanda iyo koheje nk'umuhanzi munini mu Rwanda wumva ari nkande umuhanzi munini mu buye buryo mu buryo bwa umuhanzi uzi kuririmba umuhanuzi ufite amafaranga umuhanuzi wa performance ahantu hakomeye umuhanuzi bwo umuhanzi ubwo urakora overall uvuga ati ndebye views nkareba oya mvuze umuhanzi munini mu Rwanda munini wa ndivuga ati bavuga kuri njye mu Rwanda Cecile Kayirebwa Cecile ramuzi ngenzi gukurikira ijwi nimba turi kuvuga ijwi umuntu rekuri inyarwanda Cecile Kayirebwa
ubwo muri moderne barimo the band barimo blues melody barimo medi sizine ubazi bose uvuze ngo ugiye nk'ahantu bakavuga ati turashaka umwartiste uza kuririmba hano muri kitaramo byaterwa n'ikirya gitaramo n'abantu bahitabiriye byaterwa na public kugira ngo ntore kanaka tuvuge n'urubyiruko majorite n'urubyiruko iyo mvuze abasaza abantu bicaye baratuje kure kuri indirimbo nashira Yo mvuze urubyiruko abantu bakeneye kubyuka bakeneye gukura stress mu mutwe babyine nashira Bruce Melody niyo mpamvu ndikubwira byaterwa na evenement yari yo kugira ngo tore mu hantu zika naga tumutereke yari ese cyangwa mu bintu bavuga ngo ni team mbi mu Rwanda team mbi ni iki nawe ibyo byo ntango mbizi baba bashaka kuvuga ngo team mbi ngumwe ni team Bruce n'indi ni team The Ben na timu nimwe ngiye mba ngiye ndumunyeri umukongomani wituriye mu Rwanda ukundi ibikorwa nyarwanda hanyuma profe mu Rwanda niki gituma hakunda cyane Rwanda Rwanda arimo amahoro Rwanda arimo umutekano Rwanda arimo isuku mu Rwanda bagendera ku itegeko mu Rwanda nashatsimo umunyarwanda kazi umunyarwanda mu Rwanda narahabyariye abana batatu urwanda nakinura inwaye urwana na rukunda kubera iki se narwanga kandi biriya bintu byose mashaka hanze nabisanze mu Rwanda ubwo abantu babyumvishe neza washatse umunyarwanda kazi mujyana abana ubwo nura n'abakongomani kwa n'abanyarwanda cyari yego washatse ryari 2018 ushakira mu Rwanda yego ushakiraga nawe mu Rwanda murengo wa muhimu murya iyo hanga mu gihe kigali mvuge ngo ufite memorial nyinshi mu Rwanda yego iyo wagiye gukora wagiye muri Kongo umuryango urawutwara muri vacances arike tujyana ariko ubusanzwe babina yego umugore wawe ntago ajya abona challenge nyinshi cyangwa se umuryango wawe in general ubwo kubona umaze kwinjira muri showbiz ikabyaramaze bo nge nago nge na nubwo ndi muri showbiz nge ni mu gufasha showbiz ni business nge nago ndi muri showbiz nge ndi gufasha kubikiye afite tubisangira nge ndi kugaragaza urukundo kubera nashatse mu Rwanda nari binasanzemo ni iwacu mu Rwanda so nabo ndi muri showbiz abantu bashira muri showbiz bayishiremo ariko nyine nabo ndi muri showbiz by the way ubwo tukivuga kuri ibyo tuvuye ku murenge wa Nyakabanda aho wari wagiye gufasha kunganira leta muri gahunda yayo yo gufasha abatabasha kwikorera no kwishyura izo mituweli wishyuriye abantu bangahe ijana na 20 wishyuriye imiryango 120 yego ni igikorwa cyiza navuga ngo congratulation igitekerezo washyigize ute kuki wahisemo Nyakabanda nabivuze reka mbisubiremo natoye Nyakabanda kubera ni peuple dance Nyakabanda ni Nyamirambo niho hari abantu benshi so niyo mpamvu nashatse umurengo wa Nyakabanda kugira ngo tugabane umubare just kuki utagize ku muhima cyane kandi naho wasezeranye nawe nzagera nawe uzagera wa mugani ubwo niba uzahagera uteganya gukora iki gikorwa inshuro zingahe mu kwezi se nge ntago ari by'inshuro igihe nzabona ko ari ngombwa nzagenda igihe nzabona mfite make nzongera mfashe abandi nubwo rero uvuga ko utari muri showbiz abantu barayigushyiramo kubera ko niba ugaragaye kwa Aria ukagaragara kwa The Ben ukagaragara muri Gen Z bikaza kwiyongeraho na Kasukura wayigiyemo Kasuku muraziranye tubona akwataka nago nzaguma hariya ndi gusubiza ku kibazo cya Kasuku ndakeka yuko Kasuku nanje nago byatumarira n'ikintu na kimwe cyane cyane iyo turi muri support inyarwanda cyangwa turi gufasha abanyarwanda ndakeka ikintu kiri important ya masaha ni kureba ku cyabaye no kureba ku bintu bizaza umuntu yakwibaza ngo nubwo mu Rwanda imigenzo y'idini n'umuco nyarwanda bihuza gute imigenzo y'idini mu buyoboro hari nk'amahame idini yari igomba kugenderaho idini igira aya mahame ariko kuvuga ko niba utanze ukoresha akaboko k'iburyo k'imoso katabimenya kutangira kwitangiriro kugeza ku iherezo n'ahandi dini yanditswe Genèse naguza sanga abaporoso muri Exode naguza sanga abakatolika
muri levitique na kuzasanga abisilamu kugeza kuri apocalypse na kuzasanga babuda cyangwa budaisme cyangwa abakrishna. Bible is a bible, bible is a act, bible ni mutima, bible ni urukundo. So idini nyakuri ni urukundo. Bibe aho kimwe ntagiterana guterana n'iki kwa hanu bavuga ngo baravuga ngo winjiye mu cyumba cyawe ukifungirana ugasenga waba wateranye kwa vuga kawa hari babiri barenze imana basanga akaba batatu n'umuntu umwe imana ishobora kukugeraho biravuga ngo muri acte chapitre 1 chapitre 12 premier verset biravuga ngo ari umuntu bitaga Pierre yarari mu buroko bari bangaye wenyine ariko imana yaramusanzemo na hantu imana itashobora kugusanga ahantu hose uri wo rukungurikira umenye ko na hantu na hamwe imana idashobora kugusanga ahantu hose imana iragusanga ubwo abantu bavuga ko urumva ko rasa n'ujya guhangana n'abantu b'idini niba hari umuntu dukurikiye yarahejeje ngo ni mu idini aziko kugira ngo imana igusange bisaba kuba muri abantu benshi hari kandi na mbere ya Yesu Kristo avuka hahoze ama sinagoge ubwo ntago uje guhaka iriya nama nago ndi hariya kugira ngo twanga turwane mu magambo yego umuntu ushaka guhangana nanje mu magambo turwane mu magambo tunarwane no mu bikorwa so abantu bose bari kundwanya ariko na muntu uri kugerageza byibuze gufasha na bari abakire so imbere yo kujajinga umuntu ugomba kwanza kugerageza gukora ibyo uriya muntu ari gukora. So na mundi yari kugira ngo duterane amagambo mu bintu bijyanye na Bibiliya. Imana ni urukundo, Imana nagari guterana amagambo. Abakozi b'Imana tugomba kuba umwe. Abakozi b'Imana tugomba kugirana urukundo. Abakozi b'Imana nago tugomba kugirana ishari. Abakozi b'Imana nago tugomba gusubizana nabi. Nimba ndi mu makosa banyegere muri privé. Bambyiri kosa nakoze nanje mambyiri mavu narikoze. Abakozi b'Imana nagari bo bazabambere guhagurura kundwanya. Iriya nagari bitwa umukozi w'Imana. Umukozi w'Imana n'urukundo nimba ngiye bari kuvuga ko narukundo ufite bo banyere ku rukundo ruri hejuru y'ibwo ngendi kwereka hanyuma tugendere uteganya kuba washinga idini nko mu Rwanda cyane ko ari oya indura urusengero cyangwa idini urusengero byaterwa ariko mu kino gihe abana ariko navuga ko muri Katanga urufiteho ujya mu kwigisha. Ababyeyi banje nago baba muri Katanga Festival. Ababyeyi banje baba mu capitale Kinshasa. Voilà. Donc ngende umuntu wa capitale bavuye mu Rwanda bakajya Kinshasa bakagaruka kwivuka. Nta rusengero teganya gushinga yo cyangwa hano gushinga hehe Kongo Kinshasa. Oya mfite urusengero Kisangani. Kisangani. Yego. Rwitwa Joshua Ministry. Joshua Ministry. Urushinga ryo 2016 ubwo biraza guhita bisubira handi mu kubaka paritama amafaranga yo gushinga urusengero oya iwacu ubuntu gushinga urusengero nago bisaba amafaranga nago ushatse kuvuga ko mu Rwanda kurushinga si bisaba amafaranga mu Rwanda bisaba ibyo leta igusaba ibintu biri mu muco nabyo ni byiza ariko iwacu muri Kongo nagari gutya no muri publique ushobora gutangira hasi ikagenda bikazamu. So nago nketse yuko ku byo nashinze muri Kongo birebana n'igihugu cy'u Rwanda nago birebana n'igihugu cy'u Rwanda byaba byiza ukambaza byo mu Rwanda numbaze byo muri Kongo byo muri Kongo abo muri Kongo bazambaza kubera bari kubibona live bazambaza ni ibiki ariko byo mu Rwanda ibigaragara n'ibyo ugomba kumbaza ibyo wowe nawe umunyamakuru wabonye byaba byiza hanyuma profe abantu bakavuga bati rero buriya iyobokamana nibyo ni ryiza ariko hari abantu bamaze kubijyamo bagamijemo business cyane kuruta niyo Imana yakoze umurimo wayo adafite n'ikintu na kimwe adafite n'amafaranga n'ikintu na kimwe ariko yarakomeje kubikora umurimo wayo ku buryo n'igihe amafaranga yagushira nakomeza ukawukora gukorera Imana ntabwo bisaba amafaranga gukorera Imana n'umutima. Profete aparitoma afite muri Kongo niwo mutungo afite uhenze umutungo afite niwo mutungo ufite uhenze mu mitungo yawe cyangwa nakubajije ndi no kugusubiza wambiye icyo ngora wambajije ni giki ukora yego ngagusubiza ku gihari yego kubera na nzi ko goma iri hafi n'u Rwanda akubwira agenda goma
urabona apartement yanje igoma bishatse kuvuga apartement iyo injishije amafaranga make ku munsi tuvuga igoma tuvuga amadolari 500 cyangwa 300 yatuma mbaho mu Rwanda nganafasha n'abanyarwanda naye ndi kwibaza niwe umutungo ufite uhenze cyangwa nibindi kugira kibazo nago nshobora kugisubiza kubera kukira kibazo sinshobora kugisubiza kubera na nago very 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 important ikintu kiri important nago naje gusubiza imitungo mfite cyangwa ikintu cyari cyo cyose mfite ikintu kiri hano ni gufasha abanyarwanda just that is the point ngo navuga ngo wakoze cyane kuganira na nafasha abaturage b'abanyarwanda ubwo nahandi muzajya no kujya mutumenyesha hatwe tukabitangaza abanyarwanda wakoze abanyarwanda bakurikira bagiye babwiye iki ndabakunda kandi turi kumwe.